uyu munsi umuntu ajya hariya agatinyuka kubwira abantu muri rusange mu mbaga y'abantu atari n'umuntu umwe abwira atari na babiri akababwira ko hari ubwoko bwitwa ubu ntago ari ibintu byishe narabivuze na mbere nange murabizi iyo umuntu yari mu nzego z'ubutegetsi cyangwa se ari mu nzego z'ubutegetsi uwo muntu akaba ari fondateur wa FPR Inkotanyi agatinyuka kubwira abantu gushyira kuri Twitter abwira isi yose abantu bose ko umututsi yakunzwe n'umuhutu kuva kera ko umuhutu ari umwanzi w'umututsi kuva kera kandi akahitinyuka avuga ko ibyo bintu biri mu maraso icyabakreye icyo ngicyo nuko ababwiye umututsi ko uwo muntu witwa umuhutu nawe agomba kumwanga kuko yamwemeje ko koko amwanga. Ikindi disikuru nyinshi zijya zitangwa n'abantu b'abategetsi navuga urugero wari umuyobozi wa CNRG cyangwa se uyu munsi ashobora kuba ari minisitiri yakunze gutanga ibiganiro byinshi abwira urubyiruko cyane ababwira ku bijyanye n'amateka akabigisha uburyo ki ngo kuva kera ingengabitekerezo ya jenoside yahereye muri 59 ni wahera amateka ye agenda kuvuga ibya mbere sinzi niba ari yazi yonyine akagaragariza urubyiruko ko iyo ngengabitekerezo ifite abayigishije agahera n'uko yabigishije akunze gutanga ingero zigaragaza ibinyuma bikomeye aho akunda kuvuga ku nyandiko yiswe ngo ni manifeste y'abahutu. Iyo avuga iyi nyandiko abwira urubyiruko ibigaragaza ko haba ari ibinyoma aba agambiriye mu mutima we byo kwegisha abantu ntago ajya afata inyandiko ngo ayisome noneho ayisomere abo bana ari kubwira bo ubwabo biyumviremo koko ko iyo nyandiko yahamagariraga abahutu gutsemba abatutsi. Nta nubwo ajya atinyuka kubabwira ko iyo nyandiko bise manifeste y'abahutu yaje ikurikira indi nyandiko yitwaga Mizopwe noneho bafata izo nyandiko zose azivuge aziganiriza abana niba bavuga ibintu by'ukuri niba bavuga amateka y'ukuri noneho abana bamenye bati dore muri no nyandiko ya Mizopwe harimo amagambo meza avuga ibi nibi none muri no nyandiko ya manifeste y'abahutu yo iravuga ibi nibi bityo natwe turazeba tugasanga koko iyi nyandiko ihembera amacakubiri cyangwa se izana yigisha jenoside. Byumvikane ko iyo adashaka gufata izi nyandiko zombi ngo azisomere abana aribo bihitiramo mu by'ukuri ntago aba agambiriye icyiza ku bantu bamwe abafite intego yo gufata abantu bamwe akabangisha abandi. Kandi ngiye mu mateka nyakuri mpora nigisha ko nta gihe na kimwe muri uru Rwanda ugusubiranamo kw'amoko kwigeze kuba biturutse ku bantu bwabo ku moko bwayo y'abahutu n'abatutsi ahubwo nagiye ngaragaza ko byagiye bituruka ku ubutegetsi bubi nibwo bwagiye bwigisha abantu cyangwa se bukreya ubwicanyi bukreya intambara bukreya amacakubiri mu bantu kubera ubwo butegetsi ubwoko bwabaga bufite bwifashishaga ubwoko bwenzi bwabwo kugira ngo bukababeshya ko hari inyungu runaka zabo barimo guharanira nyamara ari izabo bwite nk'ubutegetsi barimo guharanira. Bityo
bamwe mu bantu, bake mu bantu, bakirara mu bandi bantu bakabica bakabatemagura, ariko mu by'ukuri ku nyungu z'aba bategetsi atari ku nyungu z'ubwo bwoko muri rusange. Natanze n'ikintu kigaragarira abantu bose, nerekana ko ikigaragaza ko ibi ari inyungu z'abategetsi muri bonyine ubwabo baba biproteja bashingiye ku byo bari byo, bakitwaza amoko kubera ubusambo bafite bwo kwiharira imitungo y'igihugu bonyine, bituma bafata ari byo byatumaga bafata abo bantu bakabeshya ko bari guharanira inyungu zabo, nyamara izabo bwite. Iyo bamaraga kugera ku ntego yabo, kuri gahunda yabo yo kugera ku butegetsi, yo gufata ubutegetsi, ni lazima ba bandi babafashije bagombaga kuba nk'aba bandi barwanyaga n'ubundi. Ingero zirahari, reka tuzitange. Ku bw'abami, nk'uko twagiye tubigaragaza mu mateka twagiye tuvuga, nta muntu wahakana ko muri 312 ubutegetsi bwa cyami bwafashe initiative ngo yo kwagura u Rwanda. Ukibaza niba kwagura u Rwanda, niba baragiye kurwana na Kongo cyangwa n'Abarundi cyangwa n'Abagande, bisha abantu, bica abavandimwe babo. Byaraje bigera muri za 890 na kangahe, intambara yo ku Rucunshu, abantu ubwabo baricanye ari abategetsi, kandi noneho atari bya bintu byo ngo n'Abatutsi n'Abahutu, ahubwo ari Abatutsi ubwabo gusa. Wenda itandukaniro rihari ngo nuko bamwe bari Abanyiginya abandi ari Abega. Iryo ngo niryo tandukaniro ryonyine ryari rihari. Ibi ngibi uyu mugabo w'umutegetsi ukomeye muri kino gihugu cyitwa u Rwanda, washinzwe inyungu z'abacitse ku icumu CNRG, afata abana bacitse ku icumu abigisha aya mateka, abana bafite umubabaro uko bacitse ku icumu, ababwira amateka ayagoreka abishaka. Bintera agahinda gakomeye cyane ko kugaragaza ko bigaragara ko uyu muntu icyo ari gukreya ari ugukreya ko aba bana nabo umunsi umwe bazavuge bati natwe reka twivune kuri aba bantu batugize gutya. Nyamara ngenda mbwira aba bana ko abageze gutyo ntago ari Abahutu nk'izina Abahutu, ahubwo ni agatsiko k'ubutegetsi kafasha abantu bakeya mu Bahutu ndetse n'Abatutsi bari barimo, bityo batsemba Abatutsi ndetse n'Abahutu. N'Abahutu barabicaga muri kiriya gihe nubwo hari hagambiriwe Abatutsi, ariko Abahutu barapfuye ntawe utabizi, kandi bishwe n'Abahutu bagenzi babo. Ngira ngo tubyumvikaneho neza, mubyumve neza. Ngewe nshinga amateka nyakuri, icyo nari ngambiriye kwari ukwereka urubyiruko Abanyarwanda kugira ngo bamenye amateka y'igihugu, bamenye amateka y'Abanyarwanda. Bityo ngivuga aya mateka ntago ari ukugira ngo abantu bamenye amateka mabi bakora ibibi, ahubwo ni ukugira ngo bimenyekane ko u Rwanda rwacu rutigeze rugera amateka meza mu butegetsi bwacu. Bamenye ko ubutegetsi bwose bwabayeho muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda bagiye bategeka nabi, bagiye bahimukira bagenzi babo b'Abanyarwanda bavukana, ariko kubera inda nini n'ubusambo bafite bakabyitirira amoko. Nyamara atari amoko agamijwe, ahubwo hagamijwe inda nini zabo.
njyewe Bicyahaga Abdallah ntago na rimwe niyempa agaciro umuntu wese wazana ubugoryi bwo guhora umuntu ubwoko bwe. Ibyo ni ubugoryi, nicyo mvuga. Waba umututsi, waba umuhutu, wahora umuntu kwaza, waba umutwa, uburi ikigoryi. Ntago kinagishyigikira. Njyewe Bicyahaga Abdallah nitegura kandi niyemeza kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside aho ivi ikagera n'uwo yabikorerwa ihene. Uyu mwana ngo ni The Future TV ajya akunda kunkorera neza akampa amakuru, ariko akunda kungirira imigambi mibisha y'urwango afitiye abantu, y'urwango afite igice cy'abantu, cyangwa se gucamakazwa. Dore ko namenye neza ko abenshi bakora ibintu bibi atari ko babyemera, ahubwo ari inda nini zabo zabarenze, bigatuma bavuga ibitari no ku mitima yabo kugira ngo ubone uko barebwa neza.